indirimbo zifite akamaro kanini cyane. N'ubu ngubu ikigezweho mu muco murabizi ko ari ukubaka igihugu nyuma ya jenoside. Indirimbo mujya muzumva burya umugabo nusohoza ubutumwa bw'abamutumye murasizi, cyangwa se induza uzubaka u Rwanda n'anategenga Rwanda, tuzarwubaka abana b'abanyarwanda. Urumva ko ari kubaka u Rwanda ubu ngubu biririmbwa. Abahanzi rero mu bihe byose by'umuco nyarwanda bagiye baririmba umuco ugezweho bijyanye n'ikigezweho muri icyo gihe. Icyo ni icya mbere cyo kwamamaza umuco, cyo kwigisha abantu amateka no kwigisha abantu ikintu kijyanye n'indangagaciro nziza. Hakabaho ariko no gusetsa. Hari abahanzi nabo babayeho basetsaga, nk'uwitwa Kabarira ajya avuga ukuntu mu gihe cy'ubukoroni yajyanye urupapuro rwa administrateri hanyuma akaza kunyagirwa akaza kurwoza. Urumva ko yaragamije gusetsa. Ikindi navuga nacyo bavuga ni icyo cyo kugira inama sosiyete, cyane cyane Rugamba niwe ubigaragaza cyane, no kwigisha amateka. Kwigisha amateka nabyo mujya mwumva nka indirimbo ya Rugamba bavuga ati ijana rya Bisangwa, umuntu waba yizi umugabo washakaga inka zingana n'ijana rya Bisangwa. Bisangwa yari umukuru w'ingabo, noneho umugabo wari wakijije Rwabugiri nawe mu gitero ngo yitambitse kugira ngo Rwabugiri batamwica, ati nanjye ndashaka ijana rya Bisangwa, ndetse n'eshanu zirengaho kuko nitambitse, ngo nitaye mu cyuho kugira ngo utajya mu cyico. Ugasanga rero ibyo bintu bine, gusakaza umuco, kwigisha amateka, gushimisha abantu no kubasetsa, no kugira inama sosiyete, abahanzi babikomeyeho cyane. Ndetse n'abakoroni, burya abakoroni baje batagamije kutugirira neza, bagamije guca umuco wacu. Ugasanga abahanzi bo byarabananiye kubakuraho burundu. Niba hari ikintu cyananiye ubukoroni kuvaho burundu ni ubuhanzi. Kubera iki? Kubera ko bagera ku mitima y'abantu bose. Ibirori byose bibaye ugasanga intore zirahamiriza n'ubu ngubu, ariko bakanaririmba. Byarabananiye rero, baciye indi mico myinshi, ariko ubuhanzi warananiranye. Nayo mpamvu nyamukuru twumvaga icyo gitekerezo cyo gushimira abahanzi mu ndirimbo babaye ikirenga, ari igikorwa kinini cyane kuko babashije gukomera ku muco nyarwanda. Nubwo wari umerewe nabi cyane, ariko babashije kuwukomeraho, ntiwacika n'ubu uriho. Ni byiza rero kuko abantu baririmba umuco wacu, nicyo kintu dufite gikomeye kurusha ibindi. Umuco nyarwanda naho cyatumye u Rwanda rudacika nyine. Akagozi ka bugingo hariho bajya babivuga, gatuma u Rwanda rudacika ni uwo muco nyine. Abahanzi mu buryo bw'indirimbo baturushije kuwukomeraho, kandi u Rwanda ruracyariho, ruzanahoraho. Baturushije rero kwamamaza uwo muco, niyo mpamvu bakwiye gushimirwa. Murakoze. Munyemerere dushimire Nyirimanzi adusobanuriye byimbitse agaciro n'akamaro k'umuhanzi mu muco. Murumva ko rero ariyo mpamvu aya mashyirahamwe Bwiza Media, Karibu ASB ni umuryango uba mu gihugu cy'Ububiligi n'umushanana wiyambaje abacukumbuzi b'amateka kugira ngo baturebere niba koko ibyo dukora bifite ireme mu muco n'amateka. Noneho mwanyemerera tugaha umwanya Kayiranga Melchior, mu muyobozi wa Bwiza Media, akaba ari nawe uhagarariye iki gikorwa, akadusobanurira byimbitse, akadusobanurira byinshi bitandukanye kuri icyo gikorwa. Ikaze. Ndakeka ko nta byinshi ndi buvuge cyane kuko abenshi twabahaye zino mpapuro birasobanutse. Gusa ikiriho cyo nuko kino gitaramo giteguwe urwego rwo gushimira abahanzi. Ni ukuvuga ngo ni umunsi w'abahanzi baba mu muco, baririmba umuco ndetse bakanawamamaza. Kuko iyo uririmbye deja
bivuze ko indirimbo irajya hanze igere henshi hatandukanye. So rero ndumva aho umwanya wabo w'abanyamakuru, igitaramo cyo cyitwa Ikirenga mu bahanzi. Ni igitaramo kizagaragaramo umuhanzi Kayirebwa, Maria Yohana, Jules Sentore, Mani Martin, Clarisse Karasira, Muyangoja ndetse n'itorero Ibihame by'Imana. Abo nibo bantu bazagaragara muri iki gitaramo. Igitaramo cyateguwe ku itariki ya 8 ukwezi kwa 3 2020. Kigihazaba no ku munsi w'abagore. Igitaramo rwose navuga ko kidasanzwe. Ni igitaramo kibaye ku nshuro ya mbere, ariko ni n'ubwa mbere mu mateka abahanzi nk'aba ngaba baririmba ikinyarwanda mu njyana nyarwanda bagiye guhurira ku rubyiniro. Ndabeshya, nibwo bwa mbere. Iki gitaramo rero kizaba ari igitaramo cyo gushimira abahanzi muri rusange, ariko noneho hashimirwe umuhanzi umwe, ari we muhanzi uzaba ari umuhanzi w'umwaka wa 2020, nk'umuhanzi wagize uruhare mu kwamamaza umuco w'u Rwanda, umuco w'abanyarwanda mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Nguko rero ku gitaramo giteguye muri makeya. Ibindi biri muri izi nyandiko. Impamvu yabyo, impamvu yo gushimira abahanzi n'uko igihe tudafite abahanzi ntaho twagera, ndetse ubanza tutanagaragara. Buriya iyo umuntu agize gutya akabyina cyangwa akaririmba, hari umuntu uvuga ati uriya muntu ni umunyarwanda, cyangwa se uriya muntu aririmba ikinyarwanda. Rero umuhanzi ni izingiro cyangwa se ni inkingiramwamba mu muco wacu w'abanyarwanda. Ndumva nawe umwanya abanyamakuru bakabaza ibibazo bumva batasobanukiwe cyangwa se bafitiye amatsiko, ubundi tugakomeza ikiganiro cyacu. Murakoze. Tukabanza tugafata nk'ibibazo 5, wenda nyuma tugafata n'ibindi. Arakoze cyane rero Kayiranga kudusobanurira byinshi uko igitaramo giteye n'uko giteguye. Abanyamakuru ni umwanya wanyu rero kugira ngo ufite icyo ashaka kubaza ku mitegurire, kugena miterere y'iki gitaramo muhawe rugari. Murakoze. Nitwa Manyengero Leandre, umuyobozi mukuru w'ikinyamakuru Panorama. Kugira ngo mbashimire abateguye iki gitaramo cyiza, hari abantu kizakora ku mutima. Ikibazo mfite nanjye naganya gisubiza, ariko ntabwo njya gisubiza. Abahanzi mujya kubatoranya, muzatoranye umuhanzi wahize abandi bagize uruhare rukomeye mu kwamamaza umuco nyarwanda, haba mu gihugu mbere ndetse no mu mahanga. Mwashingiye ku ki? Ese hari periyode mwafashe, hari igihe runaka mwafashe muti tugiye gufata guhera mu mwaka uyu kugeza muri uyu? Kuko bose ntibatangiriye rimwe. Hari ushobora gutangira nyuma y'abandi akagira ibikorwa bikomeye, hari ushobora kuba yaratangiye imbere y'abandi amaze imyaka n'imyaka, ugasanga nawe afite ibikorwa bikomeye. Mwafashe periyode runaka? Arakoze ateje. Ni ikibazo cyiza kandi cyoroshye no gusubiza. Twahereye mu mwaka wa 1960. Iyo niyo periyode twahereyeho. Hanyuma hari byashingiyeho kuba ushobora kuba umuhanzi waririmbye hano mu Rwanda, ukaririmba ikinyarwanda mu njyana nyarwanda, warangiza ukajya no kubisakaza mu mahanga. Ibyo nibyo byashingiweho, nubwo harimo n'ibindi, ariko iby'ingenzi ni ibyo. Icy'ingenzi ni ukwamamaza umuco w'u Rwanda mu Rwanda no mu mahanga. Kandi noneho mbibutse ko ntabwo ari igihembo, kino ni ugushimira. Wenda mutaza kumva ko ari ukuvuga ngo twatoranyije umuntu kugira ngo tumuhe iki. Ni ugushimira umuntu ko yagize uruhare, ndetse no kumubwira ngo komeza wereke urugero abandi bakuri inyuma. Fata urugero, niba Jesse ntari kuririmba, ndatekereza ko hari Muyango, hari ba Masamba, abo ni abantu areberaho. Ufate Clarisse arakubwira ati Kayirebwa ni mama, ni umuntu ndeberaho nigiraho. Ufate Mani Martin arakubwira ati Kayirebwa, ubwira ati Maria Yohana, aba ni ababyeyi banjye. Ni ukuvuga ngo ni igitaramo cyo gushimira no gutera abana cyangwa se abandi bahanzi bakivuka, kubatera intambwe, tubereke ko abanyarwanda tubari inyuma. Ni nayo mpamvu muri iki gitaramo uburyo giteguyemo, nawe atere Rwanyange, ndatekereza ko hano ari umuhanzi ukunda
uzaze rwose ufite nk'ururabo, ufite n'inka uzayizane, bishorere, tuzagufasha kuyishakira aho uba uyishyize, hanyuma wihereze umuhanzi uzaba wateguye kuri uwo munsi. Ni ukuvuga ngo ni urwego rwo gushimira, buri munyarwanda wese akwiye kugira uruhare rwo gushimira abahanzi. Aba ni abahanzi bakoze, ariko rimwe na rimwe usanga turumva mu modoka uragenda wumva indirimbo zabo kuri radiyo tukazumva, ariko ntutekereza se kuki umuntu yakoze kino kintu, ese kuko uyu muhanzi aba atariho aterura abizi. Umuntu utarabashije kwiga ubuvanganzo hari ibyo atamenya, ariko akabyumvira mu ndirimbo. Bivuze ko rero abahanzi ni inkingi ya mwamba, ni abantu bakwiye gushimirwa. Ndatekereza gusubije atera. Arakoze rero, ndagira ngo twakire n'ikindi kibazo. Yego. Kwa emishe ya sinema umwanditsi uruza akadumubete. Ikirenga mu bahanzi ni igikorwa kije gikenewe, mu by'ukuri ni igikorwa cyifujwe n'abantu benshi. Hari nk'abifuza niba bararugiretana nka Kamariza kuba yaragiye adahawe igishimwe nk'uko nabyo bitubwiye, ni igikorwa kije gikenewe. Umuco wacu ufite uburyo butandukanye bugenda busakazwa. Iki ni igikorwa mutangiriyeho cyo guhemba umuhanzi umwe. Ese muteganya no guhemba amatorero ko nabo ari abantu basakaza umuco wacu? Ndabashimiye. Murakoze cyane. Ahubwo hari n'ikintu nyibukije, icya mbere cyatumye hazaho kino gikorwa nk'uko mwabyumvise, hari abanyarwanda bagize igitekerezo. Mwumvise ko harimo abanyarwanda baba muri diaspora muri Karibu ASBL, nibo ba mbere bagize iki gitekerezo. Nk'uko mubyumva, Nyirimanzi ni umuhanga mu by'amateka, ndetse n'abo banyarwanda tubabwira muri diaspora bahagarariye witwa Omar Seberiye, ni abantu nabo bihebeye ikintu kijyanye n'umuco w'u Rwanda, ndetse n'ahariya mu Bubiligi aho bari bakora ibijyanye n'umuco. Rero icya mbere ni ugushimira umuntu akiri. Ubundi kuki dushimira umuntu yarapfuye? Iki kintu mucyumve, icya mbere tubashimire bakiriho. Kuki tuzavuga Muyango atakiriho, kuki tuzavuga Kayirebwa atakiriho, kuki tuzashimira Mareba? Ni ukuvuga ngo tubashimire. Iki ni igikorwa kigiye gutegurwa n'abanyarwanda, abanyarwanda ku giti cyabo, abaturage b'u Rwanda. Itegeko nshinga rirabyemera, buri wese ashobora gufata umwanya agashimira. Natwe rero twatekereje gushimira abahanzi bakiriho. Igihe icyo nakubwira ni uko umuntu wese ufite uruhare muri uwo muco wacu mu kuwamamaza no kuwusakaza azagerwaho. Ahubwo wenda byose bizahera ku bushobozi, kuko gutegura igitaramo si ibintu byoroshye, ni ibintu bikomeye, byose bigendana n'ubushobozi. Ariko turizera ko buri muntu wese, ndetse n'abapfuye, bakwiye gushimwa. Mwahoze mwumva avuga Rujindi, hari ba Sentore, abo ni abantu bakwiye gushimirwa. Ariko reka duhere ku bantu bakiriho, tubabwire ngo mwarakoze kandi mukomeze. N'ababana bari inyuma yabo babone ko hari abantu babari inyuma. Ndumva gusubije. Yego, murakoze cyane. Nunganiye mugenzi wanjye aha ngaha, turagira ngo bisobanuke neza. Umuntu wese uwo ari we wese, wera wirabura, wagize uruhare kugira ngo uyu muco w'u Rwanda utere imbere, nicyo twazaniye ikirenga mu bahanzi. Yaba itorero yaba iki, tuzagenda tubigeraho. Yego. Murakoze. Nshaka kubaza, igikorwa nyirizina ni icyo gushimira of course umuhanzi w'ikirenga mu bahanzi, kandi akenshi iyo ushimira umuntu hariho igihe umuha n'ibifatika. Kera abana bagabiraga, ugasanga babagabiye inka cyangwa se n'ibindi bitandukanye. Mwebwe ishimwe ryanyu ni irihe kuri Cecile Kayirebwa? Niba ari mu buryo, mw'iyi minsi turimo kubirebera mu mafaranga, nari mu buryo bw'amafaranga, apari yuko nanjye niba nkunda ibihangano byari icyo nshobora kumushimira nkubwira ngo warakoze, cyangwa n'undi uwo ari we wese. Ariko mwe nk'abateguye iki gitaramo nangahe? Murakoze. Arakoze Remy. Nagira ngo mbare impungenge, ahubwo nawe uzaza ufite ikintu uzanye umushimire. Muri make tubyumve neza, ikintu kigamije ni ugushimira umuhanzi.
ntabwo kugeza uyu munsi none twakubwira ngo hari igiteranyo cy'amafaranga ngo cyateguye. Ni uruhare rw'umunyarwanda, ni uruhare rwawe munyamakuru, ni uruhare rwawe muyobozi kugira ngo uzushimire umuhanzi nk'umwe udufasha gusakaza umuco wacu. Ntabwo hariho igiteranyo cy'amafaranga cyangwa se ikintu runaka. Iki gikorwa cyateguwe nubwo turabizi ko hari igihembo, hari ishimwe azabona, ni ishimwe si igihembo. N'ibijya mu mafaranga bizahita biba igihembo, sibyo? Usanga bigenda abantu baranabirwanira, barabibyiganira, ni ishimwe. N'uyu munsi wa none ushobora kuzabona wenda twebwe abonye imodoka, ushobora kuzabona cyangwa se abonye inzu, ni ishimwe. Ni ukuvuga ngo buri munyarwanda wese uzitabira kiriya gitaramo afite uruhare rwo kuza, afite icyo azanye. Wazana ururabo, wazana telefone, uzadushimira abahanzi nawe ukunda ubona badufatiye runini. arakoze. Urakoze. Nitwa Abdul Bronze, umunyamakuru wa Celebrity Magazine. Mfite ibibazo bibiri. Icya mbere ni ugushima kuba mwatekereje iki kintu. Twagerukaga ubwo heruka igitaramo cyitwaga Ubumuntu, nabwo cyari cyahuje abahanzi banyuranye bo mu myaka y'aho hambere. Ubu ngubu rero iki nacyo kije ni cyiza, turacyishimiye, ariko njye ku bwanjye nagize igisa n'imbogamizi. Nakabona abahanzi barimo n'imbarwa, kandi hari abahanzi benshi baririmbye barahanyuze, bari bahari, bamwe ndetse bagihari twe dufata nk'aho batabarutse batagihari, twari dukeneye kubabona nabo bari muri iki gitaramo. Ikindi ni ikijyanye no kuba uburyo cyamamajwe. Urugero nk'umuhanzi utarimo urumva wakwiye kuba munini. Ndaza kubababwira, ntabwo biri kunzaho guhita mbikurura aka kanya. Ariko ikindi ni ikijyanye no kwamamaza iki cyakagombye kuba igikorwa cy'igihugu cyose. Umuntu uri ku nkombo iki kintu akakimenya, wagira usize ugasanga hari nk'ipankarite ihagaze igaragaza ko iki kintu kiriho. Mu mujyi wa Kigali hirya no hino hari aya masikirini yamamaza, tukabihabona, kikaba ari ikintu kinini gikuru. Noneho ikindi, iki gitaramo ku bwanjye numva cyakagombye kuba ngarukamwaka, kigahoraho mu gukunda n'ingarukamwaka. Murakoze. Kuba naje nsanga mwabinyuzeho. Noneho nyuma y'iki ngiki nanone ndajya ku ruhande rwa Nyirimanzi Gerard, ku ruhande rw'abanyamateka naho mbabaze. Kujya aka kanya turebye turabona ibintu bishingiye ku byiza, ku mateka ubu ngubu biri gusigara muri za mize, biri mu bucuruzi cyane. Ariko wajya mu baturage ugasanga ntabwo abantu bakibigira ibyabo. Aho urebye nk'umuti ugiye Karongi urasanga ya miti twari dufite yose abantu bifuzaga ubu ngubu iri muri iriya mize. N'umuntu ukikoresha mu ngo bamufata nk'aho ari kwica, ntabwo bikemewe. Ese gahoro gahoro ibi bikorwa byari bishingiye ku muco n'utu turango tw'umuco n'amateka ntaho bizagera igihe bikamirwa nkeri. Noneho ikindi ni ikijyanye, urebye kuri ubuhanzi bushingiye kuri gakondo, urabona ko injyana nshyashya ziri kugenda zimira cyane, iyi njyana gakondo. Ikindi urebye mu gihugu ntabwo iyi njyana gakondo ikunzwe cyane nk'uko abari hanze y'u Rwanda b'abanyarwanda bayikunze. Murakora iki ku ruhande, ubwo ni ku ruhande rw'amateka rarke, murakora iki kugira ngo umwana akure yiyumvamo gakondo, abikunze, n'abahanzi ubu ngubu b'urubyiruko ahubwo barusheho gukunda injyana gakondo kurusha gukunda iby'imahanga? Murakoze. Murakoze. Ikibazo cyiza ubajije, cyiza cyane. Ahubwo wowe watwumvise, icya mbere turimo dukora ni iki nyine cyo kuba nshimira. Nk'ubu washyiraho igikorwa ngarukamwaka cyo gushimira umunyamakuru witwaye neza, kugira ngo waba upromotinga cyangwa se uteza imbere itangazamakuru, sibyo? Niba rero gushimira umuhanzi witwaye neza, ngaruke ko ari umuhanzi w'umuco. So babandi bose uri uvuga tutashyizemo bashobora kuba ari ab'ibindi, kuko barahari benshi cyane cyane mu rubyiruko bavuga imico y'ahandi. Twebwe rero ntabwo tugamije gushima abaririmba umuco w'ahandi, turashaka abamamaje umuco wacu bakawuteza imbere, haba mu Rwanda no mu mahanga nk'uko yabigarutseho neza. Utese ntibizamirwa nkeri ibi by'ubuhanzi byacu cyangwa se mu mateka mubibona gute? Rwose ibyo uvuga n'ibyo biragenda bikendera.
biragenda bikendera nk'ubu ngubu tuvuge nta njyana y'imitomo ikiriho duheruka kwa Rujindiri, sinzi niba hari abagerageza ubu ngubu, ni bake. Rujindiri na Kabarira yewe na Padiri Kagame mu bwanditsi yigeze kwandika kwitwa Indyohesha birayi. Nk'iyo njyana yo gusetsa abantu, ubu abantu basigaye basetsa mu bindi bitari mu ndirimbo. So biriho birakendera rero, niyo mpamvu natwe nk'abacukumbuzi iki gitekerezo tumaze kukigezwaho na Bwiza na mashyirahamwe twumvise ari cyiza cyane, turavuga tuti nicyo gushyigikirwa cyo gushimira abantu bateje imbere umuco nyarwanda, iyi injyana gakondo igenda ikendera kuko icika. Hari ikintu kijya kimbabaza, ariya marushanwa ya Primus Guma Guma ahemba abantu ngo abahanzi bitwaye neza, ntabwo ndabona ihemba na rimwe umuntu waririmbye umuco nyarwanda, ahubwo ubona atandasa ari uguhemba abantu baririmbye umuco w'ahandi. Si uko ntabashyigikiye nayo imico y'ahandi ishobora kuba ari myiza, ariko nta uruta uwacu. Ugasanga Urban Boys nibo babaye aba mbere, ugasanga Sentore nawe agiye kureka bya bindi byacu, agiye kuririmba nk'ibya Urban Boys by'ahandi kugira ngo nawe azahembwe. Twebwe rero nyine turashaka ugutangira ko navuga utaracika. Namwe mudufashe nk'abanyamakuru kandi murabishoboye. Ubu iterambere rishingiye ku muco navuga ko rimaze kujya mu migambi ya leta. NST1 yavuze ko iterambere rishingiye ku muco bigomba nabyo gutanga akazi, rikabyazwa n'ubushobozi bw'amafaranga. Ni byiza rero ko ibi byose bijyanye n'umuco nyarwanda gakondo bitezwa imbere bikabyara n'amafaranga. Kandi naho hantu muri iki gihe cya globalization cy'isi y'umudugudu, yabaye umudugudu, niho hantu tudafite competition n'abandi. Nicyo kintu rero dukwiye guteza imbere cyane, ngo ahubwo hatagira umuco karacika. Natwe rero niture umuco wacu, niture gakondo yacu, tuzacika. Nawe nicyo kintu cya mbere mukwiye guteza imbere, aho guteza imbere abaririmbyi by'ahandi.